Yes, reka nongere gusuze ngo ni kazi rero kuri wowe wahisemo kuzajya urubana natwe gatanu ku kandi niba ari irya mbere rero nawe ugiye kubana natwe ndagusaba gukanda kuri subscribe ndetse ukore no kukazagira kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi ndetse n'inkuru tuzajya dushyiraho izajya ihita kugeraho gatanu ku kandi umunsi rero tujye kuba twagaruka ku makuru yatunguye abanyarwanda benshi kandi n'amakuru rwose ababaje natwe ariko tugera muri aka kanya kwitwa Pastor Mpyisi rero ngo yaje kuba yatabwa muri yombi reka tugaruke rero kuri aya makuru mu buryo murambuye ndetse tunayave muzini muzingo kugira ngo nawe usobanukirwe byinshi kurushaho rero wowe wahisemo kubana natwe uri uw'agaciro kandi wahisemo neza ndetse waciye ukubiri no kubura amakuru yizewe kandi amakuru abacukumbuye ndetse asesenguranwe ubuhanga abavugwa hano mu Rwanda muri Afurika ndetse no ku isi yose ndetse no muri entertainment tugenda tuyakugarukiraho gatanu ku kandi mu bintu byinshi bigiye bitandukanye rero tugenda tukugezaho amakuru avugwa hose mu isi rero uyu munsi dufite amakuru atari meza nawe twe tugiye kuba twagaruka tuyave inimuzini muzingo kugira ngo nawe usobanukirwe byinshi kurushaho kuwitwa Pastor Mpyisi rero bivugwa ko yamaze gutabwa muri yombi ngo ayikaze Pastor Mpyisi yavutse ku itariki 19 z'ukwa kabiri mu mwaka w'1922 rero uyu nguyu afite imyaka 101 urumva ko rwose ari umusaza kandi ukuze cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse umaze no kumenyekana cyane dore ko azwi no mu gihugu hose nta muntu utamuzi yavuze Pastor Mpyisi bose bahita bamenya uyu musaza ni umusaza rero wuzuye amavuta ndetse dore ko ari umusaza ukunda kuramya Imana dore ko n'ubu asanzwe ari umupasiteri yavukiye i Nyanza ku ngoma y'umwami Yuhi wa gatanu Musinga urumva ko rwose ari uwa kera cyane uyu musaza ariko akaba azwi cyane ndetse akaba afite n'amateka menshi yashatse umugore mu mwaka w'1944 afite abana 8 urumva ko rwose ari umunyabigo kandi rwose ari umusaza ukuze cyane kandi akaba agikomeye ukaba ubona ko rwose agifite agatege ndetse amaze no gukundwa n'abanyarwanda benshi dore ko yamaze kwiga rura imitima yabo migani agenda akora kuri YouTube channel zigiye zitandukanye ni umwe mu basaza bakunzwe cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda kandi ugira amagambo ndetse yo gutebya cyane ni nacyo abantu bamukundira kuri uyu munsi rero biravuga ko ngo yamaze gutabwa muri yombi ngo itabwa muri yombi rye rero ngo nta kindi ariko zira ngo yatanze sheke itazigamiye ubwo rero ngo yaragiye kwishyura ubwo rero yaragiye kwishyura umugabo mugenzi we yari yaramugurije ngo amafaranga angana n'5500 ngo yamuhereje sheke rero uwo mugabo ngo ageze kuri banki ngasanga iyo sheke ngo hariho ubusa niyo mpamvu rero ngo polisi ngo yaje kuba imuta muri yombi n'amakuru ababaje kandi yakomeje gucicikana ku mbuga nkoranyambaga agenda avugwa kwitabwa muri yombi ry'umusitari w'umusaza w'umupasiteri Pastor Mpyisi rero si rero bivugwa ko yamaze gutabwa muri yombi twakomeje gucukumbura aya makuru turashakisha tuza gusanga rero Pastor Mpyisi n'ubundi atigeze afungwa ahubwo ari umuntu waje kuba yabitangaza uwo muntu rero waje kuba atangaza ko Pastor Mpyisi yatawe muri yombi ndetse azira icyo cyaha biravuga ko ahubwo ari we uri gukurikiranwa n'inzego z'ubugenzacyaha RIB zivuga ko yari ugusebya Pastor Mpyisi kandi abeshya abaturage dore ko bamukunda cyane natwe rero n'amakuru make cyane ariko tugera muri aka kaga rwose yakomeje gucicikana ku mbuga nkoranyambaga dore ko ari amakuru yaciye ururondogoro hano mu gihugu cy'u Rwanda bivugwa ko rwose Pastor Mpyisi yamaze gutabwa muri yombi abantu rero bakomeje kwibaza bati ese muri Pastor Mpyisi yaba yazize iki rero nkuko tumaze kubikubwira rero ni umuntu wari wavuze ko Pastor Mpyisi yamaze gutabwa muri yombi azize ibyaha twari tumaze kukubwira horuguru avuga ko ngo yatanze sheke itazigamiye ngo ubwo yari agiye kwishyura umuntu rero ngo yari afitiye ideni y'umuntu rero n'ubundi biravuga ko ngo RIB yatangiye kumukurikirana turaza kukugeza amakuru ataha rero kugira ngo tukomeze tugukurikiranire iby'inkuru niba nawe rero wari wagize ngo Pastor Mpyisi yafunzwe ntago yafunzwe ahubwo ni umuntu wari wamubeshye ndetse avuga n'ibintu atanazi rero natwe ni amakuru mashya cyane tugerwa muri aka kanya ukomeze kugira ibihe byiza ariko gusa niba ari igihambere warubanye natwe kanda kuri subscribe ndetse ukandi no kukazogera kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi Imana ikomeze kubana nawe hasta la vista ciao ciao Yes inshuti mukundwa reka nongere ngusuze ngo ni kazi kuri wowe wahisemo kuzajya urubana natwe gatanu ku kandi ariko niba ni igihambere nawe ugiye kubana natwe ndagusaba gukanda kuri subscribe kugira tujye tubana umunsi ku munsi izi ni breaking news na makuru mashya cyane natwe atugezeho kandi amakuru yatunguye abantu benshi ndetse n'abanyarwanda bose dore ko ari amakuru adasanzwe aturutse mu gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ni itangazo rero rikomeye cyane kuri leta y'u Rwanda ryasohowe na leta
leta ya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo ni itangazo kandi rimenyesha intambara hagati y'igihugu cy'u Rwanda ndetse na Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo kandi itangazo ryatunguye abanyarwanda benshi kandi ritungura n'isi yose muri rusange dore ko ari itangazo rikubiyemo ibintu bikomeye cyane natwe tugiye kuba twarebera hamwe tukabiva imuze n'umuzingo kugira ngo nawe usobanukirwe byinshi kurushaho dore ko ari amakuru yakomeje gucicikana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye ndetse n'amakuru yagarutswe n'ibinyamakuru bitandukanye harimo n'ikinyamakuru cy'ubwongereza cya BBC cyabitangaje ndetse kivuga ku bintu bikomeye cyane leta ya Kongo yatangaje kuri leta y'u Rwanda reka rero tubigaruke mu buryo burambuye kugira ngo nawe usobanukirwe kurushaho niba ari ijyambere nawe ugiye gukora natwe rero ikora kuri subscribe ndetse ukore no kukazogera kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi ngo ayikaze itangazo ryasohowe n'urwanya ubutegetsi bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo yavuze ko ari amabanga akomeye ngo nawe asohoye kandi abizi ko ngo yamugiraho ingaruka avuga ko rwose ngo Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo iri gutegura intambara yeruye kandi ngo ni intambara izaba idasanzwe hagati y'igihugu cy'u Rwanda ndetse na Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo byagize ubwiru ariko ngo we ngazi bishyize hanze kandi ngarabitangaje ngo nubwo leta ya Kongo yamuhiga ari Kongo ntiyamubasha dore ko n'ubu nawe asanzwe akomeye mu kurwanya ubutegetsi bwa Kongo avuga ko aribwo bwikurira intambara ndetse n'ubutegetsi buriho bwa Kongo aribwo bukomeza gutuma abaturage babipfiramo kandi bakakomeza no kubibarabariramo mu gihe abanyapolitike baho ngo bakomeza gukira bagatumbagira kurusha n'ikindi gihe ariko abaturage bo bagakomeza gukena kurushaho rero yavuze ko ngo iki gihugu cya Kongo kiri gutegura intambara hagati y'igihugu cy'u Rwanda muri iri tangazo rero uyu nguyu urwanya ubutegetsi bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo yavuze ko Kongo irambiwe gutakaza abasirikare bayo ba FRDC wabikoze n'ingabo z'u Rwanda dore ko ngo ari ingabo z'u Rwanda zikomeza kuba bica ngo harimo n'iziri muri M23 ngo nyinshi cyane ngo dore ko n'ubundi umutwa wa M23 ngo ari igisirikare cy'u Rwanda neza neza ngo ntago umutwe ushobora gukora nk'ibyo M23 ukora kandi ngo birazwi neza kandi ngo bafite n'igihamya ko ngo M23 ngo ari ingabo z'u Rwanda kandi igihugu cy'u Rwanda cyakomeje kubihakanira kure ndetse kinavuga ko rwose ari ibinyoma bikomeye cyane kuri uyu munsi rero iri tangazo uyu muntu urwanya ubutegetsi bwa Kongo yaje kuba yashyira hanze yavuze ko ibyo ngibyo ngo Kongo ibirambuwe ngo gukomeza itakaza abasirikare bayo ba FRDC bikozwe n'ingabo z'u Rwanda arizo zikomeza kubica ziciye ngo mu mutwa M23 ndetse zigakomeza guteza umutekano muke mu gihugu cyabo ngo kandi mu gihugu cy'u Rwanda ngari amahoro masamasa ngo ariko mu gihugu cyamo cya Kongo bagakomeza gutakaza abaturage ngo ndetse no gutakaza ingabo nyinshi z'igihugu yavuze ko kandi ibyo Kongo ngo ibirambiwe bagomba kugira